Hai, hai, vă cum si va Mr. Joy in TV. Mungu kudu sanu kutu wajezawa makuru gatanu. Kuri gatanu ni kumakuru ya tutu ya here muri Kongo kukumuteka na wari mucheya. Mungu kubisanu kwa mukore sabone chango se subscribe, share, comment. Muti wa jenu kukanda kazo jirasige wundi kujango uri chigano chose tukwa apuro dinze chige chiba jira wijihe. Nahandi muzava na makuru yize watari kuri Mr. Joinder kimwe nkuko uyabagezaho nakijya gihinduka nawe ni Mr. Joinder gusakaje kwiyongeraho ni Mr. Joinder TV. Amakuru reka tuyatangiye mu gace ka Igoma ndetse aho Jean Pierre Bemba uyu ni umugabo ukuriye ingabo ndetse akaba afite umwanya ukomeye cyane mu gisirikare cya FARDC. Uyu ni umugabo wahoze agwanya leta ya Kongo ndetse bikanavugwa ko byanze bikunze kugira ngo perezida Tshisekedi amugire umuyobozi nuko yari ari kugira ngo ajye amushyigikira kwishyaka rye ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ngo perezida Tshisekedi akimara kumuha ubutware ndetse n'uburenganzira kugira ngo abashe kuyobora iki gisirikare cya FARDC kugira ngo bazabone uko bahashya umutwe wa M23 bawurandure ku butaka bwa Kongo. Nicyo yaje kumushimira ndetse no kugira ngo amushye muri uyu mwanya nizo katabaje gukoresha na wundi bageze aya makuru nababwiye kuko nitwa Mr. Joinder. Ahasiga wundi reka makuru yacu tuyatangiye mu gace ka Igoma hope aho Jean Pierre Bemba yageze ku butaka bwa Igoma ahasiga abaturage basanzwe bemera ubu butegetsi bwa Tshisekedi ari nabwo bahise bamwakizanya urugwiro ndetse yaburaga ibirometero yaburaga metro nka 20 kugira ngo agere mu mugi waho aturutse ku kibuga cy'indege aho yari amaze guparika ndetse bikavugwa ko byanze bikunze n'abajepe bari baje bamurinze byabaye ngombwa ko asigaye abaturage bamwakizanya urugwiro kimwe nkuko atari abaturage bose kimwe nkuko Jean Pierre Bemba yaje kujya asura hamwe na hamwe M23 yari yaragiye yifata ndetse bikanavuga ko byanze bikunze ko hari umutekano seso ari nabwo babari kuganira ku rubyiruko ku bijyanye n'umutekano wawo ndetse bakavuga ko byanze bikunze ngo muri aba basore bari kugenda bafata irindi peti ndetse bakanagenda binjira mu gisirikare bushyashya kuko bagomba kugomba gukora ibintu birenze ndetse bakanakora n'ubwitange. Mwebwe nta kindi musabwa no gukora subscribe cyangwa se sabona sika ubundi biganiro bikabageraho cyane kwa sana. Ayandi makuru tugiye kubageza nuko ingabo za MONUSCO aho zimaze kumara imyaka isaga hafi 20 ndetse bikanavugwa ko byanze bikunze ngo perezida Tshisekedi yanditseho yanashyizeho umukono ko izi ngabo atazikeneye ko nta kintu zigeze zikora ahubwo ngo zakomeje kujya zinyunyuza amaboko y'abaturage ndetse bikanavugwa ko byanze bikunze perezida Tshisekedi si umutwe wa MONUSCO yakomeje kwangwa muri we ahubwo yakomeje kwanga ingabo nyinshi cyane uhereye nk'ingabo za Uganda ndetse n'ingabo za Kenya. Aba bantu rero bakomeje kujya bafatirwa dosiye ndetse zitari nziza nabo baje gutangaza ko byanze bikunze ngo kugira ngo bafatirwe iyo myigaragambyo nuko byanze bikunze ngo icyabazanye ngo ntabwo ari ubwicanye ahubwo no kuzana amahoro ndetse no kubunga ndetse n'abafite ibibazo byo kwicana ngo bakagombye kubihagarika ariko perezida Tshisekedi ntibyigeze bimushimisha habe na gatoya kimwe nk'uko yanze amasezerano kuri M23 ndetse bikanavugwa ko ngo byanze bikunze bakimara gufata umwanzuro nk'uwo nguwo ndetse akamara no kumva n'ibyo ngibyo yahise afata umwanzuro kakaye ndetse wo kuvuga ngo bagomba kuva kuri ubu butaka bwa Kongo hasiga ubundi bakigwanaho ndetse bagakora ibishoboka byose. Na wundi bagezaho umunyamakuru ni Mr. Joinder kimwe nk'uko nazigira mbatengwa habe na gatoya. Ahasiga wundi tukagenda na cyano kwa cyano. Reka makuru yacu tuyakomereze mu mujyi wa Kinshasa aho muyize Katumbu ubu ngubu kuri izi saha ubu ngubu byakajijwe n'umurego ndetse uba akaba atemerewe kugira aho ajya atabanjije gusakwa n'inzego zibishinzwe. Ahasigaye ubundi akabona ubuhaguruka kimwe nk'uko aba bagabo batangiye kubafatira ibyemezo bikakaye ni abantu benshi cyane bari gukeka ko bavugana n'ubutegetsi butavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kongo ndetse bikavuga ko ku rutonde twabashije gushyiraho harimo Simoni ndetse Salomoni hakabamo na Moyize Katumbi
harangiza agahita hazamo na Joseph Kabila, kimwe nk'uko ngo uyu Joseph Kabila yaje guha ubutegetsi Tshisekedi ku neza ndetse no ku mahoro, ariko bikarangira bibaye ngombwa ko baza gutenguha, asige bikanababaza imitima y'abantu itari mikeye ubu ngo kuri izi saha akaba atemerewe kugira aho ajya atabanjije kubimenyesha inzego za Perezida Tshisekedi. Perezida Tshisekedi ubwo yagiraga uruzinduko mu Bushinwa ndetse baje kumutangariza ko byanze bikunze bagomba kuzamufasha ndetse bakanamuha n'intwaro zimwe zikaze cyane, asigaye ubundi bakarwana urugamba rukomeye cyane ari nabwo M23 bukuri zisa bagiye kuzakubitana, asigaye urugamba rw'amasasu ndetse n'urufaya rw'amasasu rukagenda rukavuga. Mu binyamakuru twagiye dusoma ndetse n'ibindi bimwe na bimwe twagiye tugenda dusoma ndetse n'ibyagiye bitangazwa mu buryo bukomeye cyane, Africa Intelligence yaje kugaragaza ko byanze bikunze ngo ibintu byageze ahantu habe aho Moise Katumbi ubu ngubu yamaze kwandika kuri Twitter ye agaragaza amarangamutima ye ko ibintu Perezida Tshisekedi ari kugenda amukorera ko bitari byiza, aho byaje kwemezwa ko ikigo cy'ubutasi cya Congo ANR ubu gikomeje gukora amabara akomeye cyane, aho aba bagabo bakomeye cyane bari kugenda barindwa ndetse bakanasakwa bimwe bihagije birenze ukwemera, asigaye ubundi abantu bakaba babiburiye igisubizo. Ubwo ingabo za Burundi zigeze kugirana n'ibibazo na n'umutwe wa M23 ari nabwo izi ngabo za Burundi zaje kubababaza, asigaye bakicamo abajenerali barenga babiri ndetse abandi bagakomereka ubu bakaba bari mu bitaro. Izi ni ingabo za FARDC ziri kugenda ziyahuka ndetse n'ibitekerezo bibi biri kugenda bijya mu baturage babana, asiga bikangombwa ko ngo bangirika ndetse abantu bikaba byababaje bigeze ku rwego rwo hejuru, asigaye ubundi ngo ubu ngubu bikaba byatangiye kujya bifatirwa ingamba zikomeye cyane, ahasigaye ubundi hakagira igikorwa Perezida Tshisekedi akimara kubitangarirwa ndetse no kumara gushyiraho umukono ko byanze bikunze ngo noneho agiye kuzana intwaro zikomeye cyane, nuko ubu ngubu noneho ibintu byakajijwe umurego ndetse bikanavugwa ko ngo byanze bikunze Perezida Tshisekedi akimara kugira uruzinduko mu Bushinwa yaje kugira amagambo akakaye cyane ndetse nayangiriza imitima y'abantu, ndetse kuri izi saha akaba ari kuvuga ko aba basanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bagomba kuzava kuri ubutaka bwa Kongo bakazajya iyo bavuye cyangwa se iyo baturutse. Kivu ya ruguru n'ikiye na Kivu ya majyepfo ngo abaturage babo batangiye kujya bihuza n'umutwe wa M23, arega ntacyatuma batavuga ibigwi M23 nuko imaze gukora ibitangaza bikomeye cyane. Ndetse ubu ngubu kuri izi saha izi ngabo za M23 ubu zikaba zaraje gufata ibatayo ndetse ikayishyira mu ntuza muri Rumangabo, ibintu bikaba byatangiye gukazwa umurego muri Rumangabo. Ubu ngubu kuri izi saha M23 ubu yaraje kuyajyarira ari nabwo Perezida Tshisekedi yaje kwiyambaza ingabo zikomeye cyane ndetse n'ababigiyemo kinyamwuga atari babandi bo kubona urugamba bagatinya, ubu ngubu bikaba byatangiye kujya bikazwa umurego. Reka amakuru yacu tuyasoreze hano, mwebwe icyo musabwa no gukora ibyo twababwiye na wundi wabagiye.